Hola, Kings. It's the kids to the IT. Rugans in the beauty. Shion in the city. Resgiri, Gabriel, e John Higgins. That's a good record. Damn! No call, Baba. Mora ku cyangwa kuva na kera niko nisanze Mora ku cyangwa kuva na kera niko nisanze Zera mukunzi ngenda gukunda numva nana gupfira sha No beef no stress kuko ndatandukanye Naho wamera mora ni peta jinyito zera Izabu zatangiye zera ziraho niko zitora uruhumbu Tayara komeza kumuha bakomeza bamuha adakira inkonda Iva mu burwunge bamuha umwiko bamuha umunuko Vuze nduru urwaye imyata yerera imivunde bamuha indege yigira ibuhinde Ndebe ziseri zera ziziritse zari zise zari zize zizenga zizinze zizenguruka zishyiraho ubune Kamwe kabiri gatatu kane aka kane nagasigiye imvune Reba yicuye umuzure si gahunda ni ukurya nyiri inzuri No kurya kamwa kandi gatenga tsino Gufata kumano shaka shaka big thing A real one, witty one, in my brain Real one, witty one, in my brain Fata gahundu reke kuzuyazu Rebe zizera zinwaye gatanu bari batanu Bunda makano kono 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 sha Nyigam, 2020 paka tonto Hejuru, turabara zuwa zo Nyita boss, mori boss, nishamitse byose Gani josi baga kori kos Boss, gigi kos, nyitambutsa hos Rgos Mora ku cyangwa kuva na kera niko nisanze Mora ku cyangwa kuva na kera niko nisanze Zera mukunzi ngenda gukunda numva nana gupfira sha No beef, no stress Kuko ndatandukanye Naho wamera mora ni peta Jinyitse zera Nimwera byeresha inkono urwunge Ntandukanye n'abafite ikibuni Basa ruganzi rwose arabizi Kuva na kera Kuva na kera Abanzi njye mfata eje Bandike njye nikorere Bakubite inshuro duhure njye ngaruka Abakunzi mbahaye peace Abanyanga mbahaye kidori Zila, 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 zila Nitwa nyine Short 23 Iyi video iri gushootinga nyine ikaba ari iyanjye tuvuye state ngiye niye jama niho twavuye rukumva turi gukora iyi ndirimbo yitwa Zera Zera ushaka kumurikira YouTube channel Shiron 23 twese twahita dukubita nkaba mfite verse ya kabiri gang nkaba nuruka muri Rukari gang amazina ni ayandi ni Ruganzo nuko baba Nuko baba verse ya mbere wallahi iyi ngoma turi gushootinga this is band sample ushaka ko tutwika abantu bose bakavuga ati iyi ngoma what's going on ese se ubwa mbere wabonye aba Peter of Estate tukabakubita uyu muzigo man aha nkubitiye ni wallahi ni Ruganzo wallahi tukahita tugakora ibindi nta bintu byinshi wallahi uyu mujama yitwa next project zajya hanze kuwa kabiri Kuzajya premiere kuwa kabiri muyitegure wallahi tugiye we are going to burn them tukati tugaruka uyu mujama bamwita wiri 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 yeah what's up gang no more gang wanjye wa kari gang tuzabereka show kuwa kangaka kuwa kabiri kuwa kabiri ready man Red ready kuwa kabiri bana mwita Shiron mara kucyangwe kuva na kera niko nisanze Mora ku cyangwa kuva na kera niko nisanze Zera Zera mukunzi nge ndagukunda numva nana gupfira sha Zera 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 Kuko natandukanye Nawe wampera mpora ni peta Junyita Zera Resgiri, Gabriel, e John Higgins. That's a good record. Damn! No call, Baba. A.L.B. Records Beat.
Mora ku cyangwa kuva na kera niko nisanze Mora ku cyangwa kuva na kera niko nisanze Sera mukunzi nge ndagukunda numva nana gupfira sha No beef no stress kuko ndatandukanye naho wamera mora ni peta nyinyi zera Izabo zatangiye zera ziraho niko zitora uruhumbu Tayara komeza kumuha bakomeza bamuha adakira inkonda Iva mu burwunge bamuha umwiko bamuha umunuko Vuze nduru urwaye imyata yerera imivunde bamuha indege yikira ibuhinde Ndebe zisteri zera ziziritse zarisize zizenga zizinze zizenguruka zishyiraho bune Kamwe kabiri gatatu kane aka kane nagasigiye imvune Reba igicuru umuzure si gahunda ni ukurya nyir'inzuri No kurya kamwa kandi gatenga tino Gufata kumano shaka shaka big thing A real one, a witty one, hear my brain Real one, a witty one, hear my brain Fata gahundu reke kuzo yazo Rebe zizera zinwaye gatanu bari batanu Bunda makano kono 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 sha Nyigam, 2020 paka tondo Hejuru, turabara suwa zo Nyita boss, mori boss, nishamite byose Gani josi baga gori kos Boss, jiji kos, nyitambutsa hos Rgos Tanjira Hola de kids, es de kids de Maritim The girls in the beauty, Shivani de si Resgis, Gabriel, y yo niñez Kujyangwe kuva na kera niko nisanze Mora kujyangwe kuva na kera niko nisanze Zera mukunzi nge ndagukunda numva nana gupfira sha No beef no stress kuko ndatandukanye naho wamera Mora ni penda tugeze zera Nimera kera si mu rukunzi nandukanye Wasa rukanzi wasa rabizi kuva na kera Abandi nye batereje Abandi kenje no korere Bakubiti choro duhurenje garuka Aba kunzi mbahaye please Abandi nye mbahaye kidori Zela, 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 zela No beef, no stress Kuko ndatandukanye Naho wamera mora ni peta njinyite zera Mora kujyangwe kuva na kera niko nisanze Mora kujyangwe kuva na kera niko nisanze Zera mukunzi nge ndagukunda numva nana gupfira sha No beef no stress kuko ndatandukanye Naho wamera mora ni peta njinyite zera Mora kujyangwe kuva na kera niko nisanze Mora kujyangwe kuva na kera niko nisanze Zera mukunzi nge ndagukunda numva nana gupfira sha No beef no stress kuko ndatandukanye Naho wamera mora ni peta njinyite zera Zera, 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 z